Ex wawe ni iki cyatumye mutandukana? Hari byinshi mbonesha amaso nayitura ni nayo mpamvu ibyo sinabiha umutima mpora mfite amatsiko y'umunsi ukurikira aho bigeze nge cy'ubwoba nkumva nabivamo nkiyawuza whisky nyinshi ngomba she ngo heke nibagirwa ibyahise bimbuza amahoro iyo nza kumenya ko redede gupfa iryo joro sinari gutuma yerekeza ETB. Yo mi people yade mkomi ya God Bad Boy Shata kula believer champion Mosa Konkala Frere the teacher the preacher conductor vibrator Mr. Dreams, the real monster, the real hustler. I live the life I love, and I love the life I live. When I do cause introduction, I'm going to go to my chiganro chiribube. Ugu chiganro nini chirabai? Karifani Govinda, A.K.A. Mr. Govinda, A.K.A. French Kiss, A.K.A. Badman. Mr. Kuntutu, ngo niwe wazanye jambo Kuntutu. Mane Kuntutu nararizanye tu. None nabonye mwararyibye yago kandi bira bintu naga ari fresh byo kugenda mwibutuntu twose. Nabonye mwami kazuri hano hafi. Katuka twumve amazina y'umwami kazuri hano hafi. Umwami kazi. Oya. Nago ndu mwami kazi. Aka kanya aho wice umwami kazi wa Kalifani. Ego komana. Ayo koko. Karifa, you're going to introduce this queen. Ugiye kumuvuga, ugiye kumuntroducinga. Muvuge, abantu badukurikira bamenye uwo ari we. Ninde uyu muntu? Muvuge. Uyu mukobwa rero bamwita Lani Tony Odeode. Oderia wose. Odeode. Nako ndakamenye. Odeode. Odeode. Ubwo dise tubikupira hafi aho ngaho. Harya ni Lady Boss cyangwa naryo nagura ryitwa. Ariko ndi gukora ndi kukubaza kuko meruka na Lady Boss ririho. Okay. Nkomeza. Ubwo ni Baby Gicheli. Nayo ngarangije yandi nara yazi. Okay. Hanyuma Rani, wowe ugiye ku introducing Karifani ugiye kumuvuga. Uyu musore Gicheli musobanura. Sunda. Okay. Okay, uko mwita nje mwita Odo. Ya tugiye kubana na Odo muri kiganiro cyacu. Sure ibintu tangiye. Ya. Sure. Ukuvuga ngo wowe hariyo rovuze Ode Ode. Ode Ode. None wowe akwita Odo Odo. Ye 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 bya bintu nibyo. Oh ye ye ye. Zankuru zavuga ko Karifana akundana na Ranubanza arizo koko. Tugiye kubimenyera hanga. Rani turakundana ariko. Ni mu buryo nyine. Isire ni kwinduki. Rani wabona giye kubango. Ngo ni brother David abagategereje ni sister wanjye ndamukunda. Ode ode. Na odo odo. Icyonzi cyo. Icyonzi abadukurikiye mukomeze muri reaction ya buri muntu hano. Ode ode. Ode ode. Odo odo. Ako serani bura nanje mbivugi. Sawa rero. Karifa wibivuga mbabari. Oye. Bishire ku karuba. Mbabarira mbabari. Bishire ku mbuga nkoranyambaga. Oke reka mbishire ku mbuga nkoranyambaga none barare babimenye. Oke bamwita Ode Ode. Eh. Nsebyo rujye gushira ku mahorembaga. Yeah. Akubera ngo nda kujya gufata yo wifi. Eh. Iwe. Eh. Iwe. Eh. Ujye gufata wifi ako charge zacu ziratandukanye nako tujya ducomeka charge
ntago njye ncomeka phone so nitwaza charge yanjye kandi ntago njye ndamuri amasaha ya saa moya genda saa munani za kumanywa izuba rive ubugiye gushaka iki wifi after wifi yihuta byahatari ni fyu cyane wana cyakora reka ngo ni we muntu ufite ugishyiraho telefone iba yiruka ugicomeka wifi ugishyiraho telefone ihita yirukanga wifi cyane nzagusura ndeye kuko niba wifi yawe sukomye ngo kondikta he kaiwanyu uzaza n'ababyeyi papa na mama igihe tabaze nari mbonye ifoto ya postinze uvuga ngo wa mufasha uvuga ngo ngo lifti wa mpaye uzaza inyurira umwaka ariko se suri buze kutureba tugenda ubonaira ni yantwaye numye ya my lift ako navuze ni rani yabaye munyenga ni yamye kwanza aba people nabonye baza bava ngo none se ngo none ngo byaje ngo gucamo ngo ngo bushye sa moya ngo igare ngo ibintu bambazaga bijyanye nibyo kumbe numunyenga usanzwe ase gufata vona none se manuye kukivuze ngo kumbe numunyenga usanzwe kagira gutya oya ubwo nuko just ukoze urayibonye yago rani Nani wahaye umunyenga Kalifani? Mbo naramutwaye nago na mama nyine. Aya no umunyenga rishye. No mwaye ryari ramusibije. Umutwaye umutwaye. Nari mujyanye mu mugi. Yankatanishije ano henshi kwa mutwe. Ko twaragendaga ngambwa no ahaterera naho hatware making sure ko none ubu nta kibazo utazantwara nta kibazo mfite. Shoronji wazamuka fresh baby sha kuvo wazamukura amanda kwa mutwe sha raise mvuga ni na shoronji wowe wahita wazamuka akuna gushoronji remere wapi wahagenda nyine nka nuko abantu babona shoronji bakabona iteye ngo ariko shoronji na wazamuka ntago nyine aterera cyane abaterera kwa mutwe ahantu na jama ari muvandimwe nyonga igara zamu Ani. Ani. Ako kwa mutwe ari tubiri inyuma gatoya. Reka mubwire. Yagejeje kwa mutwe mo hagati. Ugabura mwica. Mbone kubisere. Yakubise makaribatse gatoya ndavuga nti. Baby turapfuye bane. Ari uku nahise yizamura ndavuga nti. Sha. Feri yahamba ukuntu yizamuye. Wowe wajya no muri la liga. Rani kwa mutwe na shoronje hazamuka cyane ni sha ntago hazamuka hose nta kibazo hose wahaterera kandi utahagi wagiye kunyigisha imodoka nikambi rani hose wahaterera kandi utahagi rani uzi gutwara igare ngo nzi gutwara igare oya nta byinzi igare nzi gutwara imodoka amapine ane niyo ayoboka nsa amapine ane uri wicara ku ifarasi akwa kundi wenda gusa azenda wisha yego mwese kwicara mwaka ngahe kabiri wicaye ku y'umweru ku y'umukara ku isa shokora ku isa shokora Igo. Aje gushya koko. Wije kifarasi sa gute? Cyana mane yange. Yose sa shoko. Zo shure giri se wije kuya shokora. Oya indi Nayo ni shokora. Amabara abiri se buri ariko ifarashi z'umukara nizo zigira imbaraga cyane. Uzabirebe. Ngo iki? Ifarashi y'umukara ewa none se undu Ziko mwebwe ko mwabyumva. Ariko ifarashi y'umweri kundi cyangwa ntabwo yabaje guterera ntabwo hagizamuko. Hanyuma ifarashi y'umukara. Ariko ya black nta mikino ifite nta bintu by'ibyangwe n'ubundi hori sa neza. Rani wice kuri. Nice kuri ebyiri. Zifite ibara rimwe. Ndi harya sagiti. Ariko iyo ya mbere sa gashakara. Ye kabiri nimba ririmo umweru niki nirindi bara eh
ifarasi igendite gute nuko wayumvise igendite Ni kara ka geste ngendite ngo igendite ako yago na ugiza muri video bana saye guwimbaza imbaza kubera ko nakubwiye ko yagendaga nge nabyumvishe ndafite feelings nyine zurana wiceye ku kintu feelings zuko yagendaga byumvaga nagenda giterera I mean genda nyine gurya ku nyine yogeraga nkana bazamukubuye amera gite hazamuka nge yandatereraga cyane I'm going to go to the house. Yakoze umuziki indirimbo zimwe na zimwe muranazimenya rwose ziri mu ndirimbo zanakinwe kuri ku mateleviziyo atandukanye no mu Rwanda ndetse no ku maradio igihe kiragira aravuga ati ngiyewe nago ngomba kujya nkora umuziki gutyo bira mupanga ngomba kujya kuwiga yerekeza ku ishuri rya muzika ku Nyundo ubu tuvugana n'umunyeshuri wo ku Nyundo arabitubwira aho ageze cyangwa se umwaka agezemo corona yarabivanze wenda bagombye kuba baranarangije ariko ushobora gusanga bitarakunze Kalifane ni umuraperi umwe mu raperi bagira udushya cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda umwe mu raperi bashobora kuririmba bambara n'udushati eh umwe mu raperi baje banyita pasta urumva umwe mu raperi baje mu isanduka sanduka kabisa muri gumaguma murabyibuka ari kuri numu ari kumusa buriyo yutse biriya bumva umeze ahubwo muri iyi corona ntabwo yabikoze neza aragakorya ubundi muri Afurika muri East Africa en fait Harmonize njyewe Diamond Diamond yavuye mu ndege muri Kajugujugu Harmonize we yarapfuye Imana ikinga akaboko nanjye rero ubwo sirumva bituzuza muri batatu bivuga ngo mu karere k'Iburasirazuba muri batatu aho njyewe ariko turiya dushya nitwo twanjye ubushyuhe igare n'ibyabangu ni farasi nibyaba ah nibyaba ariko wumvise ko na farasi nakundi farashi nago mvije ukuntu ngo yurira ngo ngiyigeze ngo azamuga none ngo akunda ngo ukuntu ngizamuka igira ako muri kuvuga ifarashi ihe ifarashi wagiye ya yahagira nkuko ishaka amazi mu butayu niriya ni ya zikunda no kuboneka mu bihugu by'abarabu by the way ehe ni wewe wayikuye mu Rwanda cyangwa wayigiriye ho mu bihugu by'abarabu Dubai oya ni Kigali zirahari nziza izi Kigali nizo hanze wenda nk'umuntu wagiye ni zimwe natandukanye nayo se ushobora kujya ukabona yo ni ndende cyane cyangwa irabyibushye cyangwa irabyibushye ni mu byimba udasanzwe ibyo byo ni ibintu biriho iyo wagiye ubu yari ari ibyibushye bimeze neza yari imeze nk'iyari nimba yari itwite simbizi yari ifite ibintu nyine bibyimbye isoderi ya Hoseya papa cyangwa Kalifa tubwira uburyo ngo akunze utari we wazanye iryo jambo tize n'amahirwe papa cyangwa aba yari hano njyewe nako yamaye kolabu ubu ntago namuhaye ngo bameze neza niwe mupampu umeze neza mu baraperi nawe ameze neza yararakaye papa cyangwa yararakaye mbamuremeye vasi nkubisemo ngo umwana ashaka kunsutsa kandi koko urebye abana bakunda kunsutsa kunsutsa ni iki Kalifa
kunze ubundi ni ibintu bijya gusa nka makeup ibintu nk'ibyo ngiye eh aso nago bawumva makantu ngo kabari free ya kokabor so kunzutsura ninge wayizanye papa cyangwa arayinyibyara ijyanye yarayijyanye none nze chance ndamubonye urahita uyipesereza hano ahanga arahita ndemera anga ayima reka tugaruke kuriranira ni ubuzima bumeze bute ubuzima ubayemo bumeze bute uri umuhanzi by'umwereko bigana umuziki ibiraka byarahagaze wende we wari uri no ku ishuri ntiwakoreraga amafaranga mu muziki ubaye hute bayo neza nta kibazo neza nta kibazo gusobanuye cyo kuri uri mu bahanzi bamwe banaguze imodoka muri corona by the way naje tujye tubivuga ariko tunabyishimiye urashaka kwibaza waba wabigenze iyo bangakoresheje ya corona yatwigishije ya gusavinga cyane nge nabona savingaga ariko nagize imana rwose itangira ndi kubyiga nyine kandi wenda ndi kubyigira ku kintu gifatika no havuye imodoka wenda dushaka kudatinda ku modoka ariko tukareba ku buzima bwawe by'umwihariko ndetse n'umuziki umuziki wawe uyu munsi uhagaze gute ese ugeze mu mwaka wa kangahe kunyundo mbona ari kurangiza uyu mwaka ngo nyine murabibona twarasibiye twese ariko nari naravuze ko nzakora nyine ndanje kwiga ariko ubu ngubu natangiye gukora fite shooting ejo y'indirimbo ya kabiri ubwo tuzahitamo iyo tuzasohora hari icyo byakumariye kuba warakoraga umuziki imbere yo kujya ku nyundo uyu munsi kaburi ku nyundo hari icyo ubona byongereye improvement ku muziki wawe sha improvement yo ni nyinshi cyane pe kandi I really appreciate nyundo school music kubera ko baramfashije baramfashije cyane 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 umwarimu bita pasiteri pasiteri nta ni umwarimu uri serious cyane ntago nyine yita ngo nguri mukuru nguri no abwe abari focus nyine akora ibyo akunda njyayo bwa mbere yankoresheje ikizamini ahita ambwira ikintu numva ndavuga se kandi ndi kukumva ibyo uri kuvuga ngoya ngo nago wumva ndavuga okay ndavuga nacyo ubwo nyine nago numva kumbi akandaga do ngiye nkajya muri mi cyangwa yajya muri mi nkajya muri re nero niho nyine yarashatse kuvuga ngo nago numva ariko ubu ngubu rwose na piano ndayicuranga sino kuvuga wenda ngo amanota nago nyaza Karifa shafite umuntu ufite umuntu uri shafite inshuti nziza pe vraiment inshuti Eze Karifa nandimo muri akorana ariko numvise ngo abantu iyo bakundana kenshi ntago bakorana collab turakwepanga turabipanga turabipanga ariko oya dufite collab yivuga ngo abantu iyo bakundana barazikwepa turayifite nubwo adashaka kubivugaho muzayisora ryari soon akubwo ni umuvugi ibintu kandi umunyamwoze bafashe ku ngufu iri ni hotel hari indirimbo mufitanye ubugizi uri hotel rishingiye ku magambo pe so indirimbo ntago turayikora by the way ariko turabipanga kuyikora turabipanga ku ntaryari ubwose nani tuyikore ryari ngenzi twatangiye cyeka nimushaka dukorya kabiri Nandirimbo mwatangiye. Twarintangiye koko. Ayeko. Ahubwo ndagashaka kubivuga kubera ukuntu. Rena narahatwitse ko. Arakongoye kabisa. Turayifitanye. Ok, no reka nkwereke. Turajya muri studio ya Monzi ya Gogo. Ndabona ibintu bikomeje kugora. Biba yagaterera nzamba. Wowe, yitwa ngo iki? Okay yabigize ibanga I'm sorry kubivuga kubivuga ariko nge nari mvuze ibintu byukuri nyine ariko nyine kubera ko abigize banga indirimbo yitwa nguki nta so yiri gukora indirimbo nabwo itwite izina Karifa ubyumva umukobwa arashaka collab mujye muri studio muririmbe wabyumvise yararambwe nubundi by the way ngo tuzurire farashi nyine video clip ya indirimbo irahari yego nutwo dushye natwo turimo twetwa twamafarashi ari tundi tuntu twinshi so anonza abamwigisha gutwara igare eh nawe kwigisha gutwara imodoka usanzwe ariko apana mu buryo buri
buri muri ki ni mu buryo busanzwe so urumva rero ibintu byinshi rani ngomba kumwigisha nari byo agomba kunyigisha hari nawo nawe azabacuranga piano tuzagenda tu mixinga muzabona mudushya twinshi sibyo bebe yego anyi mbe ndagira ngo ngwizi byo bebe Ajya nyiyenza arikubwira nk'ikintu akabwira ngo ubundi wowe wamenya gutereta ambwira ko abademo bano basigaye bakunda aba bad boys none se ubu ngo utere umutoma ngo ndagushaka nk'uko ifarashi yahagira ishaka amazi oya byose ni ibiki ni ukujya ngo ucira amarenga ukamenya ibigiye gukurikira sibyo baby yego Govinda sawa Yego Odo. Ode, Ode. Ode, Ode. Ode, Ode. Ode, Ode. Ode, Ode. Ode, Ode. No, listen. Yabibonye mutwaye. Handitsemo ntago nzi ukuntu byagiyemo. Ariko buri nyine ni za radio zitwa Odo. Yeah. Cyangwa ni indirimbo yari irimo. Ni muri screen y'imodoka. Ni Odo. Odo nyine azina ni radio yitwa nyine gutyo ni radio izina ryanjye ubundi kwiranga muntu ni nize imana Odo imodoka yari ari mode rya sinzi impamvu batajya bayoka cyakoze kuki mutayoka none se uziko eza badukuye kuki batayoka yego ara niba Odo ujya hano hose ukaribona mu ngendo zawe za buri munsi nta kintu se uba wumvamo ni radio yitwa Odo ya Nani iriya modoka wiguza amafaranga anga? Ushobora kutavuga umubare wa ari kukagereranya hagati. Oya nago ngiye kubeshya cyangwa ngo nirarire. Ariko nanone nago navuga ina yiguza. Ari hagati ya miliyoni zimwe na zingahe? Iriya iba reka nkubwire iriya iba ari achievement. Hari abantu bari advanced mu bitekerezo bo barabyumva umuntu utari advanced mu bitekerezo niwe utangira kujajinga ngo buriya ngo yagiye kwerekana imodoka ngo buriya yagiye kugira gutya ibyo ntubigaruko tunabivuge niba umuntu ageze kuri muri kuri achievement biba byiza iyo abyerekanye kanabivuga kava ngiyewe kino kintu nagikuye ahangaha kugira ngo bitere ishema abandi nabo bakoreye cyane cyangwa se ishyaka abantu bagira ishyaka bavuga ati nangire nshobora kuba nkarani nanye nshobora kwigurira imodoka nk'iriya rani yarasevinze rani wenda yagize gutya agurisha ikintu runaka yari afite agura imodoka uyu munsi aritwara iyo ni achievement ariko twebwe hano mu Rwanda kenshi umuntu akunda guhisha nyine bishobora kuba ari societe tubamo kugira ngo wenda abantu batakuvuga cyangwa batagira gutya ugasanga umuntu yahisha ibintu yagezeho ariko ngiye wiyo ngeze kuri achievement I celebrate cause maybe tomorrow I will pass nzigendera so I should live my life I should live that second that minute uwo munota iryo segonda ngezeho ngomba kuri enjoyinga ngomba kuryishimiramo wenda nshobora kuba manje kuvuga gutyo ngo kuvutwa ya birakomeza kuba private amafaranga naguze imodoka yanjye mfite uyu munsi ngendamo ariko it is achievement na achievement kuko nange nakwifuza kugura imodoka nkiriya nindamuka nanayiguza abantu bazabimenya ko naguze imodoka kubera ko I'm hustling hard umunsi kuwundi man I'm hustling days no days off urabyumva so why not utagomba kugira abantu ngo namaze kugura imodoka I will celebrate when I buy a car nje ni nyigura nzayi celebrate I will celebrate mvuga ngo man this car comes from my sweat nibyuya byangiye yaturutsemo narakoze yago tv show ndahasolinga day per day uyu munsi namaze kugura kamodoka ako kamodoka let me celebrate it urabyumva nje numva ruko ngo ko byagombye kunya ariko hari igihe sosiyete nyango tubona yishobora kuturimita gusa bibaye ntacyo bigutwe wabitubwira okay ni guhera kuri 4M kuzamura umuntu ashobora kwibaza ngo rani w'umukobwa ukiri mutoya kuko mu myaka biragaragara ko ukiri mutoya n'ingano yawe biragaragara ko ukiri mutoya niriye banga yakoresheje kuko ibigano akenshi tuba dukora nubwo biba biri mu rwenya haba harimo no kuinspira haba harimo gukuramo isomo ubu hari nk'umukobwa uri we kintu kigana avuga ati oh what rani yabigenje gutya agura imodoka iri hejuru ya miliyoni enye kuzamura birashoboka I can make it so ndagira ngo utubwire niriye banga wakoresheje mbo nta banga rirenze rirerire ni ukumvira inama z'abakuruta nyine iyo umuntu akubwiye ngo babikora gutya kandi nawe yarabikoze bikagenda neza why not nawe utabikora narabikurikije ndasavinga nk'uko babimbwiraga ngera ku nzozi zanjye nashaka usavinga amafaranga aturutse he kuko umuntu ashobora kuvuga ngo hari akabizinesi umuntu akora ku ruhande gashobora gutuma cyangwa se ababyeyi hari ukuntu bagufasha ku ruhande nicyo ndimo kubaza papa cyangwa ari muzeka
naraneze papa cyangwa ibyo yatangire ku ikarito agera kuri boutique ava kuri boutique ajya kwiduka ubararanguza nibyo yavuze nibyo niko abacuruzi bakera bo bavugaga ni example muhaye nawe oya wena batangira ku ikarito oya no urumva ntago yego ntago nago navuga ngo mfite behind in the business no nayo usibye music no kwiga narindi kwiga none se amafaranga niko yakuraye kwa kundi umuntu agufasha ugasavinga na ukamfasha nga savinga tu amafaranga akuzura bikaba bitanze imodoka nziza nkiriya ubwo abadukurikiye rani natwemerera muraza kuyibona turashyiramo amashusho yayo murebe ubwoko bw'imodoka rani agendamo uyu ni umunyeshuri ku nyundo eh Kalifa kubara ni yaraguze imodoka mbere yawe umva nta kintu kirimo ako baniga twe dukunda gupapara buriye sinzi nibura aba pampe tuguri imodoka ewana impfundiko yageze anga ako abakobwa baba bafite amaguru yoroshye so ibyiza rwose ubundi nge bona ibyiza bikuri abagore abagabo tukabihasoringira so ndumva rero nge nago ndagura imodoka sindagira no kuri icyo gitekerezo kubera ko hari basement life ngomba kubanza nkageraho by the way ndi umuntu ngiye ukunda kwiyima mu buryo bumwe runaka kubera ko twese ntago tuva hano hamwe nituva no mu miryango imwe twebwe tuva mu miryango iciriritse tukahasoninga yuko tubanza kugira family fresh tukava home bimeze neza so wenda lani washobora kuba afite family imeze neza n'ibintu bibiri bitandukanye wenda family ikamutera inkunga mu bintu arimo so ariko twebwe abahungu turahasoninga nta na telefone nziza ngira n'uzabimora azabimore n'uwo bizababaza zahingurire hari ibyo mbanza gufightinga nabyo so urarewe impfundi kugeza hano ibaze rero nigera hano aho rero nzahita bizabimeza nzahita nkagura Kalifa wabyakira gute cyangwa wakumva bimeze bite bisa bite bifite iyi sura ugize gutya ngo kuri anniversaire yawe ukabona rani aguhaye impano y'imodoka oh la la waretse ndatekereza ibyo bintu ko numva bibi nani sundi wanongwe gutyo kagira gutyo cyangwa niba ari n'undi mudemu wiyaminiya ukurikiranye ntabwo ari na ngombwa nawe ukurikiranye ushobora kwiyaminiya ntabwo ari ibintu bya hatari bana karufani nkajya agenda mu mapine ane wampaye ubwo ni nkaho naba ngenda mu mugongo wawe bebi bazo umaye akamodoka ni nkaho waba waba unyonyeje ni inyonyo cyangwa se urumva atari inyonyo ubwo ngubwo ni igongo ni nkaho naba ngenda mu mugongo cyangwa unyonsi urumva rero ntabwo byaba ari bibi yago reba karuvani nakicare ngo afite gutya nafunze isambusa yari ukuntu ufunga isambusa gutya kuri kemo utwaye kandi umva naniyo narinze yayifunga gato yizi ujya uyifunga se oya ntabwo ujya ugira akaboko gutya oya utwara gute ntwara nyine neza gute utwara nicaye gute rani ntwara nicaye neza nyine mba negami wegami ufashe kuri vore gute nyine nyifasho neza ko bayita rani ufata gute mikro ufashe mikro ifata gute nyifata neza nyifate ifate ndende nayishyira kuri mpande eshatu ufata mikro ndende uhita uyishyira no kuri mpande eshatu irarejeze iranafata mikoro neza Kalifa yari gufatira urimo nko kuririmba muri studio cyangwa arayiregera ariko ntabwo arayifata ntabwo ndapafomye nta n'umuntu ujya gupfa kumfatira mikoro ndayijatirira nka meginga gusa yayiregera nkayifatira arayiregera ndi muri mudumba nirukanka ntabwo urayiregera ubundi nkahita nkubita ugahita nkubita nkahita nkubita imirongo aho ngaho
hanyuma nagira ngo twivugire abanzi baratwubatse eh baratwubatse muri lockdown kabisa nk'ubu ntabwo nari nzi byo kuregera mikro nazaga nkubita ariko nibura iyo mfite umuntu andegeye mikro neza ubizubereye narani eh ranerega yize kunyonda zikwirege so rero nibintu babisa neza rani uje muregera mikro oya ntago nari naye muregerera ah sha wabonyejo wayigize uti niba utaraye muregera wayi nta kintu ki yiregire none umbe hano yiregire yampaye akira yiregire turaza kwiregera nyuma sawa rero none zumba muregera nyuma muvuye mu kiganiro hanyuma nagira ngo tuvuge kuri scoop ihari cyangwa se yigize kuvuga ko Lani na Khalifan bakundana ndagira ngo mpere kuri Khalifan Khalifan oya reka mpere kuri Khalifan Khalifan ibi byavuzwe ngo ukundana na Lani nibyo sibyo ese ubundi mukundanye byaba bitwaye iki byaba ari fresh ariko sibyo ko nta nubwo bibeye Lani turakundana bya hatari niwa muntu mba ngomba kumenya ngo yaraye ate yabyotse ate nawe kandi aragerageza mu bushobozi bwego abakobwa arabizi ko barambirwa vuba ariko gerageza kumuba hafi kandi nagerageza kumba hafi ariko mufata like my best friend yeah she's like my best friend and like my sister so mukunda kutumaranye like 8 years nyakunani yose yo sekabisa Lani kubyo Khalifan avuze hari cyo ngo cyangwa hari cyo gabanyaho afite ubujurire none ngiye mufata nyine nkuko yabivuze nka musaza we musaza wanje twamenyenye kera pe kera nanjye siba mbyibuka ubwo we kuba byibuka it's nice ariko nkunda nk'inshuti yanjye nago dukundana zindi ngo boyfriend and girlfriend nkuko babivuga twe nyine turi inshuti nabo no kutubona kugira ngo turakundana ariko ni musaza wanjye mu byumve nabantu bajya babona wenda nana mukubisa kano kakabizo ntibakamugira ibintu biri bya kamuhe oya ubura ko ntabwo ndi muri moto corona nawe koko nabiyago aha yago aha ikize ari nabantu nabonye nashyizaga foto kuri status namujatiye manda erega baraperi by the way dutanga kea niba ushaka umuntu iyo wa fresh egera baraperi tube abantu bubaka urugo right amandi bari wumva yatandukanye n'umugore he wa mugana ako abahugozi ngo baburikanya burikanya subize so ugore urumva namushyize agafo mojatiye gutya ku rutugo uri wo kuzisambusa buriye yari yanguye yari ngo atire ya mama yake si mugo atiriye sinagashyize status abantu ngayisanga arangu urimenya ngo aho ngaho bantu ngo nubwo mudutsima ngo murimenye ubundi wabagira tubamenye Lani murimenya mu buryo bumwe cyangwa ubundi twimenya zindi gute nyine murimenya nyine ni buri sister cyangwa se ya turimenya ariko kuri kwitangura nowe ngo niba ngo ni sister regara nibiramugora ntagura nazisire none se Lani ubundi ntabwo Khalifan ari umusore ubona ari guya ku buryo wamukunda imyaka 8 mumaranye muri inshuti mufatanga musaza wagufatanga mushikiwe ubona ubundi Khalifan atari umuntu wanakunda kumva wa mu rukundo mugakundana shako simbizi ugendeye kuri guzanje oye nago guzanje numuhungu ukunda biri real kundana nyine byukuri arakunda byukuri right nyine wenda mu byanye na love nuko nyine atari byo ariko arakunda nyine guzanje kandi nazivuze ara guzanje zin umuhungu nkunda fungi sapsa oya umuhungu nkunda no ntago ngiye nkunda rega ntago nkunda ntago nkunda azinga ako bundi yago ko mbona ari muri kureba akana ko mujisho ubundo ko ngo bwagati anyura akintu kirimo nari vugisha ukuri
nakoje ngo karifani uretse imyaka 8 mumaranye muri incuti ubona atari umuhungu wakunduka mu rukundo mugakundana niba na yabyemera cyangwa se akabasiriye mugakundana akavuga ati ni wewe bunze wenyine nkaba muzi inkuru ya Tupac se Bretana nasubiza ikibazo cyo Je ne sais pas si je suis mort. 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 Je ne sais pas Nimba afite koko true love twakundana nyambara neza humura atikora baza kazi kose Okay harabagabo batatu mfite uravuze ngo ntukunda umuhungu muremure cyangwa w'inzobe cyabirabura cyangwa iki harabagabo batatu mfite ugiye kutubwira niba abo bagabo mura uko ndi buvuga amazina wabakunda Maitre Nzovu wa mu rukundo Jamane uriyo cyangwa akona none ni mugufi cyane Je ni yego cyangwa oya Maitre Nzovu wa mu rukundo akundana cyane azina nyina afite true love na rumu Okay ubwo ngo Maitre Nzovu kino kigo niki mugera yabyumva yakamwana wa mu rukundo cyana rumu yakamwana yaka ni muremure nta kibazo ahubwo yareka inzoga aya inzoga aracyaza mase kuri kandi yarazinwe nyine yabivuze ryari mu mezi avuga oya razinwe akababeshye undi muntu wanyuma nawe ni umugabo tubwire niba wamuha urukundo umuntu witwa rakifaya wamuha urukundo shara yazana ngo bitira munza rakifaya wewe umuntu mumaranye imyaka 8 yago sha sinzi none rekana nagukure noneho inzira ku murimo urumva ku rwegorani namwoza aramutse arwaye namurwaza namwoza eh ahantu hose nkoza neza so urumva rero uwo muntu ah baby ah pekabis ariko naranarakunditse naranarakunditse gusa ariko nawe nani nawe arabizi ifu harije nako hari iki nose karifa wamenye gute kwa fuwa kandi atarigeze gufu ese ubwo imyaka 8 urumva namuzi eh gusa yafuhiye ndubwo aya aramasezerano urumva tuba twarasinyanye nk'imyaka 8 aramabanga yemba nakwiye kumena naye arayanje badakwiye kumena nabeshe bebe So baby arabeshya. Hata kugira kunyita baby. Aha. Arango kubita. Icyo nzicyo. Iyi ni part 1. Mwongera gusaba part 2 bagarukana. So urumva. Musaba part 3 bagarukana. Kalifana sore indirimbo azana na Rani. Rana sore indirimbo. Namwe niba mubona muri bakuru nyine mu direct. Mureba ikiganiro muri ibwiriza. So rero ahubwo ranazambera umuranga mwiza azama pass ariko ribu nayo sigana abantu batanga none se azakubera umuranga mwiza kandi avuga ko ufite copine ababeshyira abantu ubwo rani uramubeshya aramushyira status aramufite abantu ko adashaka kubivuga nyine babiri privacy birashoboka ko ari wowe wenda akaba adashaka kubivuga kandi wowe mubizanye yoko umukundana oya nanone ngiye ngo ndi umuntu mba proud nse na kuri proud ya Kalifa Ya kubera ko ari inshuti yanjye ndi proud of you. He's my friend, not my boyfriend. Changa. Yeah. Ah. Yeah. Yeah.
Ajima karifa. Abantu bakumenye ngo muraperi ndagira ngo dukubite ku mirongo y'umuzigo wawe wavuba ndetse unatugwire ku mishinga yawe yavuba hangaye giye gusohoka izaza ryari bizabyifashe bite. Wamaze no kwinjira muri filme baratugwiye kuri umu akita mwiza byaje nagujibireba byaje ba wititiza uvuga indimi umva pati tu tuzavuga ku buryo winjiye muri cinema kabisa ariko maze duhe ku mirongo. Okay, mfite boro ngiye kubakubita verse imwe by the way nuko nubundi ndirimbo giye gusohoka ariko abantu bari bakumbuye injyana za hip hop osku abantu bari bakumbuye za njyana zabikoze kuko zikora ku mitima y'abantu. So very soon iyo ndirimbo irabageraho yitwa ninde. Verse ya mbere nkubitamo ngo sinzi umunsi sinzi igihe nzavira ku isi nk'uko nazi myaka yanjye nzamara ku isi hari byinshi mbonesha amaso nayitura ni nayo mpamvu ibyo sinabiha umutima mpora mfite amatsiko y'umunsi ukurikira aho bigeze ngeca ubwoba nkumva nabivamo nkiyawuza wisiki nyinshi ngomba shengo heke nibagirwa ibyahise bimbuza amahoro iyo nza kumenya ko redajya gupfa rirya joro sinari gutuma yerekeza ETB iminsi n'imitindi twari uko ibishaka singangwa n'ibihe ninjye utayiwe njye mfunga amaso nk'abaza umutima nka sena amafi mwitaka kubera isi y'ubu yamani ati iyo nza kumenya ko kiriya gihe mozeriyo rwari urupfu cyangwa se wari umunsi wa nyuma sinari kumwemerera kujya entebe ntabwo nari kubikunda. Iyo ndirimbo izasohoka ryari karifani? Soon. Very soon. Very soon. Kandi lani ni wowe warimbye korasi cyangwa? Aya ni njyewe yose. Yose ni wowe. Izaba yitwa ninde ariko harimo ijwi ry'umukobwa bita Rehema wize kunyondo ya nako mutima sorry Rehema nawe ndagukunda cyane mutima ya muri pati te abantu nibahisa muzatubwira impamvu wari wibagiye umuntu waririmbye mu ndirimbo yawe ari iyindi ndirimbo dufitanye bose noneho bari kumwe Rehema na mutima. So mfite album ya Osku igomba kubageraho. Okay, akabazo kamatsiko. Ngiye kuvuga amazina abiri uravuga ngo uravuga urahitamo rimwe. Nehema mutima. Rehema. Nubundi niwe warubanje kuvuga nako nubundi niwe warubanje kuvuga mukanya kandi waririmbye mu ndimo ni mutima. Okay, mutima ubwo ibyawe wabyumvise. Oya ya bekinzemo akantu gatoya. Nanjye narimbize mu ndavuga amazina abiri uvuge rimwe ndavuze ngo Nehema mutima. Ahubwo uhita uvuga nde? Rehema. Ni Rehema cyangwa Nehema? Ni Nehema, Nehema. Ni Rehema. I think ko ari Nehema. Nehema mutima. Nehema. Okay. Asi uje Nehema uhorana n'Imana ntabwo ubu byuma ko birimo. Hanyuma tugana ku musozo. Lani, nawe uratubwire indirimbo yawe izaza vuba aha ngaha yitwa gute? No, rirahari akazi kose. Iyo ndirimbo dedicate to Karifan? That song, dedicate to Khalifan or dedicate to another one? No, of course him. Okay. Cause Kaos, Khalifan Iwan. What is your credit, man? What is your credit, bro? Khalifan in Jewe, the bad boy. The kunit. Kabis. Ukini ewa ukini onesha sister wako. Unaweza kujiras. Turasoza gutya turasoza muri mbaza nkubaze ubwo abantu niba dusoba part 2 indirimbo yenda yaranizaba yarasohotse ndetse n'imbo ya Khalifan yenda yarasohotse mwese muze twatwike koko mbaza nkubaze rani ufite ibibazo bibiri ugomba kubaza Khalifan kandi by'umuriro Khalifan nawe afite ibibazo bibiri agomba kukubaza kandi nawe by'umuriro nta kibazo ntago ndi uvuge ngo ku muziki ngo oya muri rusange ufite ibibazo bibiri uramubaza kimwe agusubize nawe ahita kubaza wongera mu muziki cyakabiri agusubize nawe ahita kubaza akira mikoro ni musoza mudusoze mudusezera bari Okay, banza umbaze. Oya. Sibavuga rata abakobwa mbere. Erega abakobwa murubashwe. Ni wowe banza. Wavuze ko na girlfriend ufite. Kandi wambwiye ko girlfriend wawe mwakundanaga mugiye gusubirana. Nibyo nagari byo? Yes or not? Nagari byo? Konfite benshi se ba aba ex bagera muri batanu wa mu ex ukunda mwiza okay ubwo ni oya bose si beza oya ariko wange yaro wambwiye nakunze kurusha abandi okay
muzasubirana cyangwa wapi cyawapi kabisa okay icyakabiri oya wowe mbaza twavuze kimwe kimwe okay mu bakinnyi bakina football no ukunda oya twavuze listen uri kubaza nabi ba namwe nimba mwabyumvaga bavuze ngo yes or not ntago bavuze ngo yes or not yeah oya ni ibibazo by'umuriro ibibazo by'umuriro ntago bivuga ngo ndifari vefo niko bimeze mu bakinnyi nuwe mukinnyi ukunda so mu Rwanda okay manenge kiragoye cyane ku buryo butangaje none oya ninjiriye naje ndakwinjiriye ariko nge nakubajije yes or not ntago nakubajije ngo ese uramukunde cyangwa ngo umukunde umbajije nabi oya mbira bati mu bakinnyi bose nduwe kunde nge icyo kibazo kirakomeye pe muvuge oya uramune ubu pape baraguze kubikira ku Rwanda none se nuwe mukinnyi mumarana umwanya munini bas tumarana umwanya munini nawe okay ambaze cyakabiri nyene wansinze uzi kwa nanyoje nibaza ningiye kubaza okay ex wawe ni iki cyatumye mutandukana no mutkufunze wawe cyangwa wiwe bura rero ngengera amaraso ya Aprice ewa ibintu mbona bibita nigenda yarafite umutwe ufunze ngiye wongera umutwe ufunze wowe nakazwa n'ubusa ariko nanone nkababarira vuba okay yeah mfite amaraso ya Aprice ngombaza bavuze bitatu umbazi byoroshye byoroshye nanone sinjye kuri kumbaza okay ugira boyfriend that's my privacy. Oh, yengeze ko none uri kwangongo warambiye. Ariko kubera ko wowe, kubera ko uzi impamvu wambiye yego kandi wanabitubwiye na yaga hariko uyu muntu naga ari kumbeshya. So wabivuze yabivuze yavuze ko afite turi kubwizanya. Ngiye ndi kumva ro kuri turi. Wori kunyinjira kandi nanjye ni nkunjira kazi yako. Okay, that's my privacy. Ngore kangubaze. Hari nawe ni ngubaza muri privacy. No service. No the privacy njye ni bikimbwira ufite boyfriend no mufite. Ah, the privacy. No. Ah, pikabisi. Woraza ni bino ngo privacy. Ibyo se ni bino no bibazo byose wakizanisha ngo privacy. Okay, na boyfriend ufite. Ah, ugira. Wimba reka nkubaze kuri shaka kubitera comment nini kandi natwavuze okay nushiramo ikibazo kirere nanjye ubwo ndahita ngo okay iyo kurya uba ubumeze gute uri yambura abahungu akenshi arabongo ntipa barya biyambuye eh uzo bahungu benshi barya no abone n'abasaza banjye bakunda kurya biyambuye ndenda kubaza kubera nyine wowe urya wiyambuye urya wambaye bimeze agashati ubwo ngashyira hirya cyangwa umupira nshyira hirya cyangwa isenge ewa ariko nanone urumva ndi muri hotel cyangwa ndi muri ndahantu no ahuriye n'abantu muri hotel of course so ngerageza nyine ariko iyo ndi ahubwo vuga ati yo wisanzuye iryo isani mu minota 5 mu kimasa okay ningana kose cyangwa se nkabisigaza ariko iminota 5 niyo ndyamba okay bitatu birarangiye ni wowe cyanyuma kandi ha ariko si umuntu kuki ari kuma gite aha ngambwira ari Wa okay yakibuze ari Oitonde. Etonde. Uzumukinnyi bita Dominique. Okay, reka mbanze nkubaze. Uzumukinnyi bita Dominique Savio. Yego ndamuzi. Ko mugendana cyane mu akenshi wa muri kumwe. Hagati yanyu n'uwe mu bana. Waratubonye? Cyane. Utubonye he? Okay.
ako sinye ndi kukubaza oya ya ndi kukubaza kujya nyine numve uko ngusobane kuko nago nibuka igihe tubonanira gusa icyo nzi he's my best friend and a good friend of mine noneze nyine si no ariko ndashaka kukubaza kwereka umbwiye ngo turahorana ndashaka kumenya oya bumarana kanya kanini cyane ako se we spend together 8 years so none kubera ikireho tari kunyuma okay nini ni inshuti yanjye cyane no ariko arfani na Dominique sa ninde wakwifuza guhorana nawe iyo ngiye ikibazo cya kanwa mwumvishe ni A na B okay cyane bacyari umurino cyari A na B ayeyeyeyi ari ndo kafani govinda eh na Dominique Savio ninde nakivuza gukundana ndukorera umunsi neza sha mwese munkorera umunsi pe eko yeah we love you